Sister, mas ahorita sasa wewe umbiuchi mumafilimu kweli. Sikumbana kuhuzi mutugani. Kaka ndiyo sila wana mbavu mwanya mwana. Wana mimeze vite sana ni mochi. Niyeza chani, chani kwa. Mese fresh ariko. Ya, mbibu bau. Ndani zungari wa urashu tandiyo uji ufate telefona mbugiye. Urasobote. Wengi kusika hano jisi imari. Taza kundani wino ari ya waza ganyifite mesa ufuri ingari kwa wana kuri mjachi leo. Kwa taza kundi jinzi yonye. Oka nago jisi ganda kumari. Mese fiti yega unu. Não, já corri para falar com a minha caralhas. Ah, onde é que você está morando? Não vou, eu já nem juro meio muito. Meira me disse boa, era pouco um boy. Acho que não posso correr. Agora não aconteceu o que teve esse charo. Olha. Não quis o que não vai novo sem dinheiro, eu vou ganhar não. A vacilo mo a vacil. Mas o que não devo não mano, eu vou te nem dizer os. Catecade. É o que. Agora a gente está engraçado, mas a mãe agora o mundo já começou a lutar engraçado. Kungani kwa chumba cha rungi na imurugu ya kwa yeye alina kichwa. Sawa kichwa na kusiga wana kwa sigana ni la siri mtu. Kina kwenye. Tuni nenda wiki jishisha. Tuz. Ujie suvu ndi kumbwa na mbaya. Na harumu na ujie kuli. Nenda. Kesi mbaya baadhi ndugu. Okay. Kwa mti kwenye shuti yangu. Sawa. Leo mimi bila kwa hano si hano ujie kuna jani eka jana ngagaruka na hali. Eu vou te puxar por dia o iguari, se como se chama franco eu vou lá. Vita tu se essa guai, não é da cidade não viu, não se da gente não vou. Não, não da chaca não mais. Ah, como é? O cara muito bom, beira de coto. De que ano diz aí o nome de? Nasce. Não passei. O que é na água? Onde hoje está a estar de eu? De colega mundo já. Já convido que me neta de ver como é que chamou eu ainda. Ainda já sim bis. Ok, então dá vamos. Só não tenho dinheiro para fazer dinheiro. Só a gente não guarda a televisão, a não haver máquina de correr. Só, agora ainda bem que era gatinho. Só, vou trazer a fofuga na língua louca. Tá bom. Alô? Berta, o que é isso? Chama, mas eu costumo dar muita zona onde ela dizia. Mas eu te quero ganhar outro cartão com. Olha, tu és a mais bonita. Ok, tchau. Amor, te falo. Tchau. Wow, Tasha, ngaweka ujizi mani ya kuzi. Nukore hindi hano hafi. Uya. Nye mani ujizi, uni sani kuzi. Na kusa adu mbebo. Mwa, mba, uri ya mungu uwa yusi. Nje, asikenda hafazi. Ese, freshe kuzi kishe. Mba wadipa. Sani jengwa bago buhira mchana. Chakuzi ni kumbri ya mamu. Ramukumbaye. Mama ariko narakumbuye ashaka no kuza kubasura. Ndiba. Amuhungu wanjye sigaye ndakaza. Ngasigaye twara na. Ntabwo umunsi umva cyakoza mama se zose ryari. Mama azi kubipanga. Ashaka ko aramaze iminsi arwaye. Yoo. Umva ntabwo nabimenye nanjye akazi karantwaye. Uriya musore wawe. Musaza mbese asubitse ko ari umusazi ugomba kumufata uko ari nyine ukihanga. Nzihangana na rya twavuze menshi kamaze njye kureba akantu kari muri firigo mpuzanira ariko warabyibushye ese mfite igisaza kimfashe neza cyo mu cyaro yego ubwo se umugabo wo mu cyaro yakumara igihe gusa uranasa nabi aha maye se umva unuzane ibikonje cyane Why amen? Thank you.
ibintu byahasimba nzi naho biri kore w'umukobwa uba hano ase njye ndahaba uri kunyishishiriza umugabo kuba utaje kubitunganya dore ibintu asanze kandi nkubwira ko tutameranye neza ariko da n'ubundi simbigira niko n'ubundi mubabarira nibyo duhoramo n'ubundi ndamubabarira nta kundi tugomba kubihanganira ahubwo se birarunzera ye sikajya muri frigo bitarunzera ahubwo biraryoshye nabonye natajya abura muri frigo njya nza mva nzi ibintu byose yabiteraguye hejuru nkongera dushya kuva mu bishyashya ariko sheri mva mu bwira mva wakoze cyane nuko si ibyo buriya rero niyo mpamvu ngewe sureba iyo ugiye gukundana n'umuntu wawe ukamwitegereza ukareba umuntu uzakumva ukareba umuntu ugutega amatwi ndetse nyine unakwizeye kuko iyo utanyizeye ubona n'ubwo uba wambabariye reka ngewe ntabwo numva amagambo ntabwo njya numva amabwire ibyo urarakaye shanararakaye ibyo reka urumva abaje uzi ko n'umuntu yagiye muri cya cyumba cyanjye noneho ubu ngubu ndahiye kukukise reka nikurahira nako byo oya ahubwo inkuru z'abakobwa sinzongera kuzumva naho ibindi byo nzongera kumbonana nawe nakubabariye rwose ikintu cyatumye nagusaba imbabazi ngewe sibyo nuko biba bintu byaramabeshye kandi nawe wabona guriya mukobwa yari hasi yanjye sinzi ko twari gushoboka nawe nabonye ntabwo tujyanye uretse uretse gatoya nkubwire ikintu nyamukuru cyatumye nshaka ngewe kugira gute kuko reka noneho yuko musaba imbabazi ariko mpita nanavana urujijo hagati yacu ndashaka kujya kukwereka ngewe sister wanjye nkakwereka mu rugo n'ababyeyi banjye bose bakakumenya aho sima bikoze neza aho bikoze neza kabisa ese shiri ngiki ikintu gituma utanyizera koko wenda ndakwizeye humura ubu nakubabariye ahubwo ngewe rero maze kubona yuko harimo ukuntu bashobora kuba baransize umuti wa wundi yagiye wita mu cyo mukunde kugira ngo abakobwa bagukunde se wowe hoya wese ko ari we nakuyobora ari ngewe kwitereteye oya turetse ngewe akabogari da uri bogari nta mukobwa utagukunda rwose umeze neza oya shiri nyine wiza nibyo ngibyo urabizi yuko ngewe nakwitereteye sibyo impamvu nshaka kukumvisha nuko nyine kuko kuno umukobwa azanyiruka inyuma utazigera wenda utekereza ngo nanjye nimba nagiye mushaka wewe ndi yarambabaje uyu ubu ngubu nanakatiye una telefone yanjye wampaye iyi telefone nyikesha wowe nta kintu na kimwe nigeze nyitangaho ariko iyo nyifite nkita bagurya uba turamutipaje nimita nibuka wowe urumva ariko nkubwize ukuri harimo ubunimero zawe niwe mukobwa na mama wanjye na mushiki wanjye gusa njyewe nafashe umwanzuro da ntabwo nshaka kubeshya Merci. Thank you. Je suis un peu plus de temps. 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 ese ko mutunguwe oya nabirenze nyine uyu nguyu sobora kubwira ko kubwira ko intebe zashaje rero nari mvuye kuzana kujya rero byiza rero nayihindura urabona ngo ndinde data
Ese wazigaze. Amaze kugenda ndamuhamagara nago nagusigara n'ange. Ese wowe kuki tambwiye? Nkubwira se kandi warumbwiye kuki utari bubamo. Hano abayise. Ah hasa nabi cyangwa nahari. Ntabwo hano hano hasa nabi gute kandi. Ni bwa mere se nabanje hano hasa nabi. Ata berse hari cyazo fite. Kuva njyewe nawe twakundana. Nubwa mbere nje hano hasa nabi. Kakora isuku. Amaze ndi gutenkara. Ayo mukobwa dukunda. Uyu nguyu ni umwamikazi wanjye uzwi no mu muryango. Ibi bayi kunshura kangana. Bishyize ariko. Hakaba ngo bizatwara ngo ubonese tuzanye tuje uje kumurira design y'intebe none birangiye wihinduyemo ibindi bintu. Ako rero muri nazutse mu cyina film. Ari nangiye ndi ko nayo kunanga. Wabonye ibyo maze iminsi kubwira. Ibikise kandi. Wabibonye? Ni ibiyirirwamo antesha umutwe sindyama sinsinzira kubera hakose urinde uvuga ubu mama wawe ukuntu ari imfura ibu ngo barabizi hakoze uko burya wa burya ukuntu arabizi ukuntu ino nzu wayigize maison de jeune none ndakarage nani hakoreka mbabazi bake ngura nabumvishe mwikaraga muvuga ibintu byinshi uziko nabivuye bake nta kibazo niba ari ukikaraga ntabwo navuye hano kugira ko ngiye gukoresha iki intebe nase ngunye tumufunga igihe Leva hano mu bose. Leva hano mu bose. Hanyuma uyu nguyu yise umugemo. Nyine reka mbasobanure ku mwana. Ntukamenyere njye w'ibintu ndabihaze. Cyakora ni wabibonye, wabibonye? Berse wira. Nje oh ya ndabihaze. Ndabihaze Uzana nkubu umukobwa amwe muri gahunda zanjye yaje kugusoza twirinze mukanye none re ibyo nsanze mbona Musa mamagara umuntu ndaje y'ukora ukora design y'inebe muhamagara kuranye eh ufite ari umukomisioneri none ukuragira abakobwa cyakora ubuza kana Ah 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 sinzi ko ndo mu buryo butari bwo none subireka mubwire nkubu ngungira nangaje turikufata mu bundi buryo uko bani cyahagarara ako ariko ako sheri Wenda ase shereka nkumba nange nkubaza nabo nyizera Wenda nange nkubaza nange nkubaza Ikizere cyane ntabwo gifushije gusa None se gute nge nge reka manje nkubaze ntabwo kishugunye mu muyaga Ibi byose kunye no kujugunya Ase shereka nkubwi Ubuse ntabwo ufashwe Ikibazo yewe mwamaga basi no munota nyiye Maze iminsi maze iminsi mbona ukuntu witwara maze iminsi Ese reka mbabwire mu mwamba basi munota umwe nire gure mbabwire Sibyo Ko Ibyo bwo byawe twabyushishije wazanye mu mutwe narenze ninjye wasinakoze ari nduvuga ngiye gukora amaga Bertrand nagaze ngiye kumubwiza ko no muzimu bwa gise nigeze nchasheri wanje nyuma kandi uranabize bazanye n'umuntu cyakoze n'umukobwa yenda kugira ngo kandi ubu nuko nazanye umukobwa iyo nsanga nzanye umuhungu nta kintu uri kuvuga ngiye mfite umuntu wandangiye umukobwa akora design nabwo ravuye hano ndikubwira ko nabwo wabwira ko uza kuzana umuntu singuye sister nayo ratasheri ukora iki mu buzima busanzwe Ako nta niso rufite kandeba ariko yirebe ya telefone hari yuzi Sinjye wari muhereza ariko ziko ari byo ariko se reka ndebe wa mugara yirebe yirebe hari yuzi uziko ari byo cyo ari byo ambesha ntabwo ari ufite one plus none iki ndutazi nange nasanze umukobwa hano baragwanira ibintu ambesha ariko njyewe njye n'umugore ukora abakobwa mubeshya mutavugisha ukuri iyi telefone ntabwo ari mu kimbo cyo kora umurere nabi ibintu apfa yewe none se byahindutse ibintu Ni telefone ni ibintu se. Yera kwatsa amafaranga. Iyo tagize isoni nta nubwo namwarwa. None se reba iyi telefone yari ifite mu buryo ayikoreshaga. Yankoreye ibintu nabirangije ugira gute urayima ku iki? Ibi bintu. Intebe wamuriye gitanda na. Bese. Bese zane wagiye gukoresha sheri wawe. Noneho. Musaza wawe uramusi byanga bikunda naho bajyaze no. Reka nge muhande. Genda kuhande. I Kigali basore barahari we. Reka muguharire. Sheri nabwo ni umwe. Nuna kwanza ni byanjye. Nge birambabaje kumushyira wa kuwandikira yuko cyo gukunda n'ibyo. Nta kirekanye nigendera ngusige. Nyine genda aho ubugiye. Usigaye umubeshye nkuko wa wundi yagiye ukamubeshye. Ugasigara umbeshye. Reka nicaye ndumve. Oya, ngaho naho ubwije. Nakubwira ngo wanyinyi imyaka yose abo bakobwa bose bose bazaba. Nasimbuye. Subwa mbere cyane subwa mbere. Arandira ntanuzi. Nyine arandira ntanuzi.
So kwa mbili jese mwili nzo? Sinangonga kwa mbili nzo. Kwa nana kufu mbili. Mwili mwanyi shaji haka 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 Kuni neza neza. Mbugire obretse reka mbugire sheri umuntu atazaza hana kadufata maraso abundi haguruka haguruka. Haguruka. Kujya mutabona yuko ari narana n'abaguruka je gusoka. Soka. Undebe ko n'umuryango gusohora n'uwibuka none none. Ako se urisemye. Murazanye muje museka numva none umwe. Ntawe ibindi byo nakumba nakuzaniye hano. Ni mwese ntawe. Iyo nyine sheri wanjye muzana hano ndamutse. Nari ngiye kuganira kamamarido. Nose kosana kaze nirire. Sherekanga ruka kuri wowe. Akamubwi kabiri kangaje twabanye cyose urabona ndumwana mu mutwe kuburyo nshaka kuzana girlfriend wanjye mushike ubuze no rugero nabamuntu none se no kuvuga ngo uriya mukobwa kuriya yarimo arahakana avuga ko muri abasheri amukobwa niko bateye umukobwa bizirika ku bantu reka mubaze okay ubu nangi buharo na hasanga ukaba mu bizirika oya nago ibyo byashoboka ngira urugero nabama sister wanjye mutoya niba nshaka kuzana umukobwa mu nzu ntarabyara ntanu waze wari umuzi se wowe nese ni gute natunga umuntu yungu yatamuzi nawe ugishyira mu gaciro ako uba wumva ko uzajya ungira inzanga buri gihe ungira inzanga ukuntu maze iminsi erega nta n'umwishye bimbabaje ngewe ahubwo se bora nyine bira bintu mana reka mubaze shiri ako se reka mubwire ura mukobwa mu rugo muramuzi ntabwo bamuzi nese uwo muntu nigeze njya kwerekana mu rugo umuntu batazi wakerekana yo bangahe Asa sister, ntawe kweri reba nk'amakosa ubungure n'ubushaka no. Je na kosa na kosa. No se kamwe. Je na hamage data ngaze tuganire. Warunsize hano ngenye. Wambe umuntu wamwe wakerekana y'abagore bangaye. None se hari undi muntu muzi mu rugo. Ese umuntu atarazi mushiki wanjye aze mu bangaje afata telefone ngere kamubwira ubuntu iri story ikunda mu kugarden. Nibi bintu bya telefone akubwiye yankoreye intebe rebe izi ntebe dupepe. Urabona ibintu bitaravuyeho ahorera n'iki mu gitanda. Ageze hano gitanda n'umuntu umwe nakiryamyeho gitakigutuka. Ndaje ndamugira rero kwa ko cyaguraga miliyoni 500 hafi zingahe agiye gute amatelefone nko kunyishyura ndamugira ati none nibe wankoreye zageze gute ngo no nkongera amafaranga nangize ugire gute uzikure ariko ageze hano kubera yuko nyine bya bindi yatangiye gushaka kwifunga umuntu atangiye kumvisha uburyo ngende nkundana nako akoshere ubundi ndinzanga basi bestere ka kumenza kutarakara nyine uri kumva ndinzanga ndi igicucu ishenete se ubundi ko ntasize uyambaye akose none se ni boxe nzambara none ugasanga narahinduza avuga ko ari umukobwa w'imaye hey she none ndi gutana nyumva none ushaka kubira wese kabikanga imugira kabikanga njye wuze ngo twana mu he okay none nta no gushaka kunega amatwi nyine urumva yuko ngende umubeshya imbere yawe niko byanzuye wowe kuntu muzi wowe kuntu muzi wajya guhema amafaranga guzi no shene tukayigura wowe nese bomba muri inzara muri inyishyurira Ntabwo icyo kibazo hari ibyo ukunda hari wata amafaranga nzi kuko ndakuzi bihagije hari nibyo nzi utata amafaranga yawe akunshi birantangaza nibwira amagambo nkayo ngayo ubundi kabiri kange urakina amafaranga ukayabura wowe ubuse niki kintu ngenera mvuga ngo wondi giye kukima wowe baby nta kibazo cy'ibintu cy'ibintu amafaranga urafite ikibazo nuko we amafaranga ya Shenete ntago wayikura ngo ugure Shenete wowe Wagura ibindi bintu ariko Shenete ntabwo yitaye amafaranga. Uvuga uravuze ngo ndi mayibobo. Oya ni kado. Aba ni ndatumbura niki nawe nibo wumva biku byakwabaje mu mutwe usuka nawe hano ugende. Ako se shiri kuki bo uyise ubundakari. Kuki ubundakari kandi ari wowe ubitanye. Kabiri kanga he ngewe musobanurira nkubwira iki. Ubusa dupfuye kanga umukobwa. So bwa mbere utsanganye n'umukobwa hano. Nanyiza nkakuga ngo we usanze ari umuhungu uri hano ntabwo wakabaye wiyira mute witatumanga nguri. Suko yawe ndasobanura igitambo mu gihe cyose. Basi na ubundi ni na ubwiza ndekura ndekura eh nuko guseka nuko guseka fata igitefone cha amuno na unyitondere kwa muwai wa mubonye